Se bitewe wo kutitaba telefone. Cyahora ni kikome higa twizane. Hano hashi kigore gifite umwana urumva nyine cyarambiye ko numugabo wacu yapfuye muri iyi minsi urumva ko nta n'inkurikizi. Wowe ngwino twice kigore ubundi dufata umwana. Ngo rero nyine rebe ukuntu wahita ubigenza vuba na vuba atagucika. Sawa ndamutumye. Guma, wa mugore ararangagiye. Sama muri kumwe se? Wa mugore ararangagiye he? Simbasiganye. Mwiruke wandararanye ibyo mwiruke hantu mwiruke. Mwiruke. We chérie. Ego. Aba turutse gute? Aguturutse gute? Thank you.
umugore waje n'umugabo bita Jeff wahitanywe n'abagizi ba nabi umurambukaza gutoragurwa mu ishyamba inkuru ujye burambuye twagejejweho na mugenzi wacu inkuru nziza Irene umwana uca mu ishyamba rya Kirerwa hatoragwa umurambo w'umugabo witwa Jeff uwo murambo wabonwe n'umwana w'imyaka 12 aho kwa muganga bagaragaje ko umuntu yazize abagizi ba nabi babanje kumukubita mbere yo kumutera icyuma Polisi ikabimwiperereza kumenya bakoze ibyo Nkurunziza Irene turaza kugaruka kandi ku makuru yarangiye byose uko kibijimije ibintu byanyu wapfuye isaha mana we byose ni inde wari uyije dukore imana izabimubaza ndabona umaze kunyereza urabizi ko njya kukunze kujya ku kazi kandi ndabanza kugutwara ibyo uvuye ibyo mugira tugende yande kandi yawe muntu yawe mama mama ngana mama esa kuzite mama yego niko wagiye urahera imyaka yose maze kaze kenshi wagiye ugahera yo cyarakaze kenshi Mani shimu. Mura wose? Aho neza. Amakuru. Amakuru meza. Tuzaje kubika ibi bintu. Mama so na sare ngo nsuze. Ndaje nkubwira. Eh, bino birareme. Yewe, wewe mbega ibyo bintu byiza. Urugi se kandi narwo. Yewe. Eh, baba we. Ndagusanikira mama. Wagiye rwokanyego. Ewe, ya, cyara mura mura. Turashimimana. Hey, what's going on? Maze wowe nta byuzi warebye amafaranga aduhaye aya rero nayo nasigaje mama nakuza minka nkuguriramo n'ishyamba nakuguriye ishyamba nakuguriye ishyamba aya nayo nasaguye aya nayo yasagutse nayo ugiye kuma oya nayo nayaguha ku byose si ari ibyanyu ariko ubwo uzambwira icyo tuyakoresha sibyo si kujya tuyavuguruza ahangaha nta kindi twahita dukora kuvugurura tuzahasenya twubake inzu nk'iyi Kigali ubu nyine nuko uvuga ikigali nawe n'ibibazo bikomeye cyane nibyo uzi nagiye gukorera umugabo w'umugome mama yakugize atese ni umugome umugabo bita Nkuba Nkuba iyo nkuba se yagakubitwa n'inkuba nyine itagira amazi ye mama we mama iyo nkuba koko umuntu witwa gutyo umugome ariko nubwo nonse ku nkuko nubwo ari akanyamuneza koko mbonye umubyeyi naho ubundi narapfuye narashize umutima ubwo se wowe urumva ari umuntu yitwa inkuba inkuba iyo ngiye ikubita abantu bagapfa mazina aragwira ibyo se ibyo ngibyo gusa mama
haje umugabo iwe abantu bose musuye abacyo bakora ubugome usikwe n'umwicanye urabenze none aba ntago yakwishe imana ishimwe we kuri muzima yongera umubere we ndi muzima ubu ngubu kuri muzima tarakwishe wa munyagwa we ariko imana izamuhana muri n'umugome yo ariko ngo mpaye ngo kuza kuruhuka gato mu cyaro ngo umuntu w'umugore ngo niwe ngugiye gukora yo ngo giye muri umuntu w'umugore ngo azataha mwenge bazatonya mu magarenze ngo ufite na telefone ngo se wasubire mwana ko mwavuye mu mutima cyera ko mukunda ikigali ngo kandi babona ariko ntacyo ana mukunda ikigali uramenye utazakwica nawe ntabwo yanyica mama uzasubira ndakubujije ndi nyoko ntuzasubireyo sibyo sinzi kintu ibyago bishakaho muri uyu mwaka pe icyakubwira uwo mugore twaherukanaga kera pe tukira abakobwa nuko ejo ndi duhura mvuye gukingiza Festo atereka nkwereka iwanjye ndagenda tugeze mu gipangu iwe ataranonze mana pe ikintu gusa cyanahangaje ni kimwe nuko ngoje kunya ku mwana wanjye yego mana ngusi kandi shawuri amukozi we ntago yamubeshye ariko Josephe uzi ko ku isi nta bantu bazima bakibaho abantu bose babaye bahemu yashawuri ivuga utyo abantu beza baracyahari gusa ahubwo nuko ari bakeya nk'abandi se ubwo nk'abandi none se buri uriya mwana ntabwo yamburi none se ibintu Nkuba yankoreye byose ntabwo wabibonye shano kuri imfura ziracyariho shaba aracyariho pe niba cyari kubariho ariko sha hari ikintu kimbabaza gikomeye buri utazi ni ukuntu uriya mwana ntashaka kumubona ngo mushimire na kiriya gipangu ntabwo nakibuka uko nirukanse n'ubwoba n'igihunga sinigeze ndeba ngo ni hehe nta kimana izamuhembe Sorina rero yaramaze gutembeza ahantu hose ubu ni wowe hari mu maboko ugomba kuzajya uhitaho nari mfite umukozi w'umuhungu ndamwirukana kuko nabonaga atazajya afatira umugabo neza abahungu ntibazi gutanga ke uri kunyumva ni ukuvuga ngo wowe uzajya wita ku mugabo wanjye umusasire umutekere urumva muterere imyenda yo kwambara hazagira ikintu akuburana sinzagaruke nsanga hari ikintu yabuze muri ubu ikintu cyose azajya gusaba ugomba kuzajya ukimuha azajya ngo ibihumbi 30 nukora neza nkongera 5 ku kwezi Oh, yeah.
Once there was love, long ago, sweet innocence, long ago. Please tell me where did it go? Out of our hearts, out of our world. When someone came in the night, came to lead me to the light, turn us around.